yaratubwiye ngo ni umuntu ukomeye, we yaratubwiraga ngo sinzi abayobozi aziranye nabo ngo b'i Kigali ngo bakomeye cyane, kubwo ngo twe kugira ikibazo ngo pirime kubibona n'ibintu byoroshye nka provisoire. Abaturage basaga 121 bo mu turere twa Burera, Musanze, Gakenke na Nyabihu nibo bavuga ko batekewe umutwe na Kamariza Josiane washinze ishuri ryigisha gutwara ibinyabiziga, kwigisha icyongereza ndetse n'ibindi riri mu karere ka Musanze ariko kikagira n'amashami mu turere tugiye dutandukanye. Uyu Kamariza ngo binyujije mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye niho abaturage bagiye babyumva maze bihutira kujya kwiyandikisha banishyura amafaranga y'ishuri. Rwanda byanyuzeho batanze amatangazo bamamaza bavuga ngo Kamariza School ngo ni umwarimu ngo arashoboye. Kamaliza Arts Languages and Driving School ni ishuri rifite ubushobozi bwo kohereza abantu benshi ku kazi. Aba bose ngo nyuma yo kwishyura ayo mafaranga ntibigeze bigana rimwe, ngo nabize igihe gito bize iminsi 5 ku wa gatandatu bageze aho bigiraga basanga harafunze. Bo nukuvuga ngo twize bya nyirarureshwa byo kwerekana ko nyine yaze kutwigisha, ariko nyuma duhita tumubura n'amatelefone ayakuraho. Ngene imaze kwishyura 100,000. Abanyeshuri twari byiciro bitatu. Hari icyiciro cya provisoire, ikiga moto n'ikiga imodokari. Naje mu kiga imodokari. Batubwira bati code ni kubona prime na provisoire y'imodokari no kwiga imodokari ni 157. Ubwo biza kurangira ntanga ibyo 157 na code 22,178. Umwana ubu nta na rimwe yize, kandi nana urumva yaraturutse Burera ngerageza gukodesha kugira ngo abe hafi y'ikigo. Ari amafaranga nakodesheje nsa nk'uwa yahebye, ari n'amafaranga nabishe ngo yige nago nsa nk'uwa yahebye, ariko ndasaba ngo nk'ubuyobozi buturenganure. Ku ruhande rwa Kamariza Josiane nyiri iri shuri ari nawe ushyirwa mu majwi n'aba banyeshuri, twamaze amasaha 4 dutegereje ko tuvugisha yabyanze, mu gihe yari yemeye kutuvugisha nk'uko bigaragara mu mashusho twajya kumubaza ikibazo akabanza akazunguza umutwe n'intoki agaragaza ko adashaka ko tumubaza icyo kibazo. Gusa mu byo yemeye kudusubiza yatubwiye ko kutiga byatewe n'impamvu. Ni ukuvuga ngo abanyeshuri batize nk'uko babyifuza ni imbogamizi z'amakode. Urabona polisi ntabwo itanga kode muri iyi minsi nk'uko yenda abanyeshuri baba babyiteze ku mpamvu zitandukanye. Urabona polisi ntabwo itanga kode muri iyi minsi nk'uko yenda abanyeshuri baba babyiteze ku mpamvu zitandukanye, nta sobanura aka kanya, bikaba imbogamizi ku bakiriya bacu. Rero we iyo agiye kuvuga ikibazo cye ntabwo yumva ko kuba atarakora ahita bibara kataniza, ahita abona yaratakaje umwanya we. Naho yenda hakabaho n'umuntu waba abiri inyuma agashyushya abanyeshuri ati murekara mu burenganzira bwanyu, iki ni iki muri business bibaho, ariko imbogamizi zihari yenda nuko badakora ibizamini nk'uko babyifuza. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Muhoza ari nawe ubarizwamo ibiro bikuru by'iri shuri, ubuyobozi bw'uyu murenge bwatubwiye ko iki kibazo butakizi. Gusa amwe mu makuru twamenye nuko manager w'iri shuri amaze iminsi 5 afashwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha mu rwego rwo gukurikirana ikibazo cy'imikorere ryigisha amategeko y'umuhanda ndetse no kubona impushya zitwara ibinyabiziga. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.